Ndabasuhuje cyane. Uyu munsi tugiye guteka amashu y'icyatsi. Ushobora kubita amatikoti amashu y'icyatsi atekwa gute? Ni amashu uteka ushyizemo ibirungo by'umwimerere ariko bisa icyatsi. Ni amashu rero aryoha kuko ntago arimo ibirungo byinshi cyane. Ikindi kandi noneho ayo mashu anafasha umuntu kugira ubuzima bwiza bitewe na za ntungamubiri dusanga mu mboga zifite ibara ry'icyatsi. Akaba amashu rero yanafasha umuntu wifuza gutakaza ibiro, wifuza kunanuka kuko nta bindi bintu birimo. Hanyuma rero tugiye kuyategura rero kuri iyi video kugera irangiye kugira ngo urebe uburyo wategura aya mashu. Kandi nshimira cyane by'umwihariko abakunzi ba Hot 250 TV, mwese mureba ibiganiro byacu, mwese mureba video mwangiza mukavuga muti murakoze, hanyuma mugakora pratique mugashyira mu bikorwa cyangwa se mu ngiro ibyo twize, mukarya mukaryoherwa mukirya iminwa. Ikaze kuri mwese. Yemwe genda aho turatsinze 250 nukuri ndabemeye. Turakoresha ishu rimwe, turakenera ishu rimwe ariko ashobora kuba amashu menshi bitewe n'abantu ugiye gutegurira aya mashu. Dukenere poivro enye, zose turazikoresha muri iri shu. Ni za poivro ntoya, sinzi ukuntu mu rugo iwanyu muzigura, nkakangana gutyo ubanza kagura 50. Hanyuma turakenera n'amasereri. Izi nazo zose turazikoresha muri iri shu. Dukenere poiro nk'uko ubona zingana. Ubonye izifite amababi menshi cyane wazikoresha kugira ngo cya cyatsi kirusheho kuba icyatsi. Dufite rero zanzibari, zandagara ziryoha. Igeze kubigisha uko wateka isosi yazo. Ubwo ku muntu utarebye uko wateka isosi y'izi ndagara, ndagushyiraho link nayo uyirebe. Turakoreshamo olive oil, amavuta meza ku buzima bitewe n'intungamubiri zibamo, bitewe kandi n'uburyo adufasha gusukura umubiri. Biba byiza ukoresheje extra virgin olive oil. Aya ngaya niyo twakwita ko ari pure, ari olive oil nziza cyane iyo handitseho aya magambo extra virgin. Turatangira rero dutegure ifunguro ryacu. Turafata rero ryacu hanyuma turikate. Urikata uriha forume wifuza bitewe n'uko urikunda. Kuyakata nuko tutayakase yose, turabanza aya ngaya tuyashyire ku ruhande. kugira ngo
tubona uko dukata n'irindi. Amashu yacu rero tumaze kuyakata. Iyo rero umaze gutegura amashu, mbere kugira ibindi bikoresho utegura, banza yawuke tugacana, tugategereza ko isafuriya yumuka, tugashyiramo ya olive oil make, aya ntabwo utegereza kwashya, ahubwo uhita ushyiramo ya mashu. Kiranga amashu yacu adashirira, turasimbiza gutya. Ubundi dupfundikire, tugabanye umuriro, dukate na bya birungo bindi. Na za puwaro,
Pavuro nazo ni ubwoko bw'ikirungo, zikaba n'imboga nziza cyane ku buzima bitewe n'iri bara ryayo ry'icyatsi. Tugate n'amasereri, za pavuro. Ariko twibuke ko dutetse, wibuka ko utetse ukabinyuzamo ugasingiza ya mashu ku muriro mukeya kugira ngo ataza gushirira. Komeza ugakata bya birungo bindi. Pavuro nazo tumaze kuzikata, urabona ko ziba zihagije rwose. Hanyuma turakomeza tureba amashu yacu. Urabona ko hari impinduka. Aha rero niho twongereramo bya birungo bindi cyangwa se za mboga zindi. Ni amashu uteka ntuyahishe cyane kugira ngo intungamubiri utazangiza. Tumaze gushyiramo bya birungo, n'ubundi dukoresha buno buryo bwo gusingiza. Hano wakongeramo n'umunyu, umunyu mukeya. Nyuma dushyiremo na za ndagara. Tugere dutya, tuvange. Voilà, twongere dupfundikire. Turakomeza rero
ya mashu yacu tuvange gutya. Tegereza iminota mikeya ya mashu araba ahiye ku buryo tubishaka, kuko nakwiye ko tutegereza ko ashya cyane kugira ngo tubone intungamubiri zayo zose. Hanyuma rero amashu yacu turayategereza umwanya muto, ni uko tugomba kuyarya ameze, ntabwo dushyiramo isosi oya, nk'uko tuyarya ameze. Niyo mashu aryoha kandi akagira intungamubiri zihagije. Urabona ko twayise amashu y'icyatsi kuko zino mboga z'icyatsi zibanzemo. Karibu kandi bon appétit. Voilà. Hano rero rwose ushatse watangira ukarya ukaryoherwa, kuko aya mashu urabona nta wundi burisha akenera. Nta mashu urya isake ikahita ibika. Ubaye rero ukunda amashu uzarya no muri ubu buryo, wumva ukuntu ameze adatukuye cyangwa se atarimo ibindi birungo, uyarye ameze gutya. Uraba ufite nk'uburwayi butandukanye bukubuza wenda kurya ibiryo bikaranze cyangwa se ibirimo ibirungo, wajya uteka amashu gutya ugashyiramo indagara ukarushaho kuryoherwa. Ndabashimiye mwese rero twabanye mu kiganiro cya none. Reka mbifurize kugira ibihe byiza, mujye muteka, murye muryoherwe, mwirye iminwa. Mwakoze cyane, ukore subscribe niba ukunda ibiganiro byacu, ndetse unakoreshe iyi video kugira ngo n'urutayibonye abashe kuyibona. Bye.